uzayibaze Isaka yabibye mu gihugu cy'abafilisitiya areza imyaka mu mukire ndetse cyane bituma abantu bafite batangira kumwanga nta kindi bamuhoraga yabibye mu gihugu cy'abafilisitiya batezaga ngo yeze birusha inshuro ijana aragenda aragukara panuka arangije avuga ijambo rya gatatu ngo ukuboko kwawe kukabana nanjye yelele malabini taladrome iyo ukuboko kwiza kw'Imana kuri kumwe nawe ahantu hose ugeze urayobora ahantu hose ugeze ugira agaciro ahantu hose ugeze niyo bakurwanyije ntibakunesha umva nkubwire ndagushuhuje nshuti mwere data udahwema kubana natwe kuri kamera za Urakenewe TV amahoro Imana itanga n'urukundo rw'Imana nibikomeze bibane nawe tunejwe n'Imana mu mutima muri uyu mwanya iduhayo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana kuri kamera muri kumwe na Nzakunimana Jean Baptiste inshuti yanyu yakadasohoka nkuko bisanzwe kuri Urakenewe TV manje kwiyegereza mwebwe mwese mudukurikira muri mu mpande nye zisi ngo amahoro Imana itanga n'urukundo rw'Imana bikomeze komatana namwe ngira ngo mbashimire ubujyo mudahwema kugaragaza ko muri kumwe natwe kandi Imana idakiranirwa ije ibaha umugisha reka nongere nibutse wowe unezezwa n'ibiganiro dukora kugira ngo umaze gufungura link cyangwa se iki kiganiro ukore subscribe magamba tukura kandeho hanyuma imbere yawo gato kandi ukazogera hanyuma nyuma yawo ukazogera kandi uze uraba ugize ikintu cyiza cyane urabonye notification igihe cyose dushyizeho ikiganiro uzajya uhita ukibona bitakugoye nurangiza ugisangiza abandi uzaba udufashije kuvuga ubutumwa utafashe mikoro Imana iguhe umugisha reka dusenge Imana twinjire mu kiganiro Mana turagushimiye kubwo uyu mwanya mwiza duhaye tugushimiye ko waduhamagaye kugira ngo twabamaze ishimwe ryawe tuvuge ijambo ryawe hirya ndetse na kure soza inama zawe n'imigambi yawe utwiyereke nkuko tugukeneye ijambo ryawe rigira umuro kuri twe no kuba dukurikiye bose bisebye Imana mu izina rya Yesu amen nimunyemerere dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma turasoma igice cya kane dusome ku murongo wa 10 ari amagambo nifuze ko tuganira duhere ku murongo wa 9 dusome n'uw'10 turaza kuwakura icyo numva umwuka w'Imana yanyemeje kuganira namwe haravuze ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda Yabesi atakambira Imana ya Isirayeli ati icyamukama umugisha rwose ukagura imbago yanjye kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye ukandinda ibyago ntibimbabaze nuko Imana imuha ibyo yasabye nimwakire neza ijambo ry'Imana ndagira ngo mbashimire Imana ijya yumva gusenga Yesu ashimwe cyane uyu muntu dusomye muri iyi Bibiliya ni umuntu witwa Yabesi ni umugabo witwa Yabesi Bibiliya iravuga ngo yarushaga bene se icyubahiro ngo ariko nubwo yarushaga bene se icyubahiro ngo yari afite ikibazo gikomeye yari afite ni uburyo yavutsemo ngo nyina yari yaramubyaranye agahinda kumubyarana agahinda amwita Yabesi risobanura ngo wavukanye agahinda ikintu cyanejeje nuko Yabesi nubwo yari umunyacyubahiro yari yiyiziho ikintu gishobora kumubuza umunezero yavukiye mu gahinda akurira mu gahinda nubwo yari afite icyubahiro ku ruhande rumwe ariko yari afite ibintu bimutera agahinda bidashobora gukurwaho n'ikintu icyo ari cyo cyose ibindi bivuga mu nyumve neza ushobora kuvukira mu gahinda ukigukaminuza ukagira akazi keza ugakora muri bank ugakora ahantu hakomeye ugakora muri ministeri runaka ariko ufite igikomere cy'agahinda kakavukire udashobora gukurwaho n'umuntu uwo ari we wose udakurwaho n'amafaranga ufite ukagira icyasha cy'agahinda wavukanye bitewe naho wavukiye
Ya besi warushaga bene si cyubahiro mu yandi magambo yarabayeho mu buzima burutu bwa bene se ariko kandi akaba atava indimwe na bene se kuko yavutse se yarapfuye avukira mu buzima bw'umubabaro avukira mu buzima bw'agahinda arakura arigaraminuza ariko afite igikomere cyakavukire tuti zanjye hari abantu biga bakanduza bakagira hantu hakomeye ariko bafite ibikomere byakavukire hari n'igihe ugira amahirwe ugahamagarwa ukaba pastor ukamuvuga butumwa w'igihangage ukaba umukozi w'Imana w'icyamamare ariko ufite agahinda kakavukire kuko utigeze wisobanukirwa mu yandi magambo hari ibintu byitwa karande Yesu ashimwe cyane hari ibintu byitwa karande bigenda biyokama ku bantu ugasanga umuntu yarize yaraminuje ni dogiteri ariko ugasanga ingeso yavukiyemo nibi wabo bagira ingeso y'ubusambanyi ugasanga sambana ari dogiteri ndagira ngo mubwire ko amashuri wize ataguca kuri iyo ngeso udahuye n'Imana ngo ihindure amateka yawe Yesu ashimwe cyane ndagira ngo munyumbe neza birashoboka ko wavukira mu muryango bamwe ngumba nyinshi ukubera gahinda kaho wavukiye n'ubuzima uvukiyemo ukabikura nukaba ubukobwa mwiza ugashaka ariko ukagira ibyago ntubiyare aka gahinda niyo waba ukora muri ministeri imeze gute uhembwa amafaranga yose ukeneye ariko udafite umwana ntibikunyura ntabwo unezezwa nabyo nubwo abantu bakubaha niyo waba umusirikare ukomeye ukaba ukomeye mu rwego rumwe cyangwa urundi ukaba ukomeye mu rwego runaka ariko ufite iki gikomere cy'agahinda kaho wavukiye bijya binaniza amahoro mu mutima nta mahoro ujya ugira amafaranga ukabura amahoro ujya ugira icyubahiro ukabura amahoro ukumva utaguwe neza mu buzima ubwari bwo bwose hanyuma ya besi rero asobanukirwa ko nyina yamubyaranye agahinda ngo kumubyarana agahinda bituma mwita ya besi buriya reka nze nongere mvuge kande kano buriya hari amazina witwa ajya konta ku buzima bwawe ugasanga ufite izina rikagukurikirana buriya reka nkubwire inshuti yanjye nushaka kwisobanukirwa neza uzamenye n'impamvu yatumye bakwita iryo zina uzi kugira ngo bakwite mbarimo mbazi ubana n'abantu ugasanga utuye hagati y'abantu bakwanga ubundi ukavuga uti mbarimo mbazi koko bari kwita iki ubundi ariko turwana n'imbaraga z'ahantu twavukiye ugasanga twitwa amazina agendanye n'igihe twavukiye bene ayo mazina kaducakaza bene ayo mazina katwica dufite n'akazi bigaragara ko ari keza ayo mazina yakurwaho n'iki ubwo buzima bwahindurwa n'iki nuko wamaze kwisobanukirwa Yesu adufashe cyane Bibiliya ivuze iki Bibiliya ivuze ngo bamwise ya besi kuko nyina yamubyaranye agahinda hari igihe bakwita ndi mubanzi ugasanga ukuza witwa ndi mubanzi ugasanga witwa ngo nta kaziraho bitewe n'iki aho wavukiye igihe uvukiyemo agahinda kawo kakagukoroga kagatuma ubaho udafite umunezero kandi Imana yarakugeneye umunezero Yesu ashimwe cyane icyama muntu neza amatwi y'umwanya akamenya ko hari ibintu abayemo atigeze ateganya ugasanga urakijirwe urasenga ariko ntabwo wasobanukiwe kavukire yawe amazina witwa ubundi bayakwitiye iki ugasanga umuntu yitwa Mbahungirehe ayo mazina ndugu yangu hari abantu bafite amazina afite icyo avuze ku buzima bwabo hakenewe kugira ngo umuntu yisobanukirwe kugira ngo aze guhindura destiny ahindura hazaza hewe noneho uyu mugabo ya besi amaze gusobanukirwa nubwo arushaga abandi icyubahiro yarakomeye mu buzima bwe ngo ariko hari ikintu yasabye Imana haleluya amaze kwisobanukirwa aravuga ati nubwo nsenga nubwo nkorera Imana hari izina nizwe ntashaka gukomeza kwitwa aravuga ati njye namenye ko nabyaranywe agahinda namenye ko navukanye agahinda ntabwo nshobora kuba imbata y'aka gahinda navukiyemo ngomba guhindurirwa amateka haleluya Bibiliya iravuga ngo ya besi atakambira Uwiteka umva ndashaka kugira ngo umuntu neza amatwi uyu munsi yige gutakambira Uwiteka ahinduze izina afite ku buzima bwe akuzeho agahinda agendana akuzeho umubabaro agendana akuzeho umubabaro abana muri ministeri ushobora gukomera abantu bakagukurira ingofero ushobora gukomera abantu bakagukomera amashyi ariko ufite igishakwe cy'agahinda ugendana gakomoka kuri kavukire reka mbabwize ukuri ntabwo inyota wambaye ikuraho karande y'iwanyu
ntabwo bijya bishoboka ntabwo muri mukora cyangwa se icyubahiro ufite a doctor ufite ikuraho karande yiwanyu karande ikurwaho nuko wamaze gusobanukirwa kufite impamvu ikurikirana ubuzima bwawe nawe ugafata icyemezo cyo kuyisenya Imana tugire neza cyane. Biblia ivuga ngo amaze gusobanukirwa kavukireye atakambira uwiteka amusaba ibintu bigera kuri bitatu cyangwa bine. Aravuga ngo mwami yari ikintu kimwe nyereka tugisome ku murongo wa 10 ngo yabeze atakambira uwiteka. Imana ya Isiraeli avuga icyambere. Icyama ukampa umugisha bwose. Kabiri. Ukagura imbago yanjye. Gatatu ukuboko kwawe kukabana nanjye kane ukandinda ibyago ntibimbabaze umva ibintu yasabye yaravuze ngo icyama uyu munsi ukaba umugisha haleluya Yesu ashimwe cyane ndagira ngo mbibutse ko umuntu witwa Aburahamu Imana yamuhamagaye yitwa Aburahamu imusezeranya kumuha umugisha kugira ngo imuhe umugisha yamwambuye izina rya Aburahamu ryo kwa Setera ryo mu bigirwa Imana by'iwabo imwita Aburahamu amaze kwitwa Aburahamu umugisha waje ku buzima bwe afi Imana ifata umugore witwa Sarayi Iravuga ngo Sarayi ntashobora kuba nyirakuruza w'amahanga akitwa Sarayi izina ry'abagome izina ryavuye muri buri y'abakarudayi izina bamwise bashingiye kubigirwa mana by'iwabo aravuga ngo uzitwa Sara ntukiri Sarayi Imana ihimbazwe amaze guhindurirwa amazina umugisha w'Imana uba ku buzima bwe reka mbibutse undi witwa Yakobo yiswe umuriganya agera kwa sebukwara muriganya Ari we nyirarume witwa Labani aramuriganya ari ku munsi yacakiranye na malayika aramubwira ngo ntabwo nkurekura utampaye umugisha upfa mu mugisha Imana itanga ihindura izina ryawe la la pita la glorie vaitra mu mugisha Imana igitanga ibasha guhindura izina ryawe ukava mu muryango wavutsemo ukava kuri karandezi wanyu ukava ku myuka yiwanyu ugatura mu mwuka wihoraho Imana ishimwe Imana igibasha gusa senya imfatiro zakavukire bitewe n'umugisha Imana iguhaye aravuga cyangwa kama umugisha mana we haleluya haleluya icyangwa kama umugisha wamara kuma umugisha hari ikindi cyakabiri wakorewe wakwagura imbago zanjye nuko te wakwagura imbago zawe nabwo Imana yakwagura imbago zawe mu buhindi system imbago zagurirwa mu kubyara iyi Imana iguhaye kubyara ibi gutangiye kukwagurira imbago nibwo imigisha yawe iza nibwo ugira abakwe nibwo ugira abakazana ubuzima umuryango ukaguka nabwo imbago zagukuriye ingumba ntibivamo ariko iyo umugisha w'Imana waje Imana ikwagurira imbago iyo yaguhinduriye izina igikwagurira imbago ikakwambura ubugumba muzabaze Sarayi yari ingumba ariko aza kuziburwa amaze kwitwa Sarayi yarabyaye abyara Isaka Imana ishimwe naringize ngo muri uyu mwanya Imana ikora ikintu ngihindura izina ryawe icyamo kwisobanukirwa isobanukirwe none umenye icyo wakora kugira ngo uhindurirwe izina Imana ni himbazwa cyane Imana igihindura izina cyati yanjye Imana igihindura izina ikasobanya ibintu ikabihindura ugahagarara mu mwanya ukavuga uti kabisa mbonye Imana ariko ukagura imbago zanjye Ntabwo imbago zawe zakwaguka izina ryawe ritarahinduka. Ntabwo imbago zawe zakwaguka umugisha w'Imana utarakuzaho. Iyo umugisha wakujeho ugira feva mu kazi, ugira amahirwe mu mirimo, ibyo ukoze bikubera byiza. Iyo wahinduriwe izina, ujye ugira umugisha naho abandi bawuburiye. Iyo wahuye n'umugisha, Banyarwanda baravuze ngo uyu mugisha waze n'imvuzo ziramera. Imana ishimwe iyi Imana yaguhaye umugisha n'ibidafatika bivamo ibifatika iyi Imana yaguhaye umugisha kugasoza abandi baburiye mu imigisha ni kuboneraho umugisha muzayibaze Isaka yabibye mu gihugu cy'abafilisitiya areza imyaka mu mukire ndetse cyane bituma abantu bafite batangira kumwanga nta kindi bamuhoraga yabibye mu gihugu cy'abafilisitiya batezaga ngo yeze birusha inshuro ijana aragenda araguka arapanuka arangije avuga ijambo rya gatatu ngo ukuboko kwawe kukabana nanjye yelele malabini taladrome iyo ukuboko kwiza kw'Imana kuri kumwe nawe ahantu hose ugeze urayobora ahantu hose ugeze ugira agaciro ahantu hose ugeze niyo bakurwanyije ntibakunesha umva nkubwire iyo ukuboko kwiza kw'Imana kuri ku buzima bwawe barakurwanya ariko ntibakunesha Imana ihimbazwe cyane iyo ukuboko kwiza kw'Imana kuri kumwe nawe barakugera barakuroga ariko ntibakwica
iyo kuboko kwiza kuri kumwe nawe baraguhiga ariko ntibagufata ya iyo kuboko kwiza kw'Imana kuri kumwe nawe bakwifuriza ibyago ntibikugereho barakubaza ariko ntibakwica kuko ukuboko kwiza kw'Imana guhora kuri wowe kugendana nawe kugukingira makuba kukurinda ibibi niyo byaje kurakurwanirira muzabaze neza abayisiraeli bari kukuboko kw'Imana ukuboko kw'Uwiteka kwaremereye abanyegiputa kurabababaza kurongera kuremerera abafilisitiya kurabababaza bamenya yuko muri isiraeli hari Imana icyamuka mu mugisha ukagura imbago zanjye ukuboko kwawe kwiza kukabana nanjye avuga ikintu cyakane aravuga ngo ndabizi ibyago bizaza ariko uzandinda ibyago ntibimbabaze niyo byaza ntuzemere ko bimbabaza niyo byaza ntuzemere ko binyica niyo byaza ntuzemere ko binyicarira Imana nihimbazwe cyane nshuti yanyu nteza amatwi ndagira ngo kuri uyu mugoroba tuyiri ijambo tuganiriye kuri uyu munsi wa none Imana ihindura ubuzima bwawe icyaba Imana ikaguha umugisha menya ukuntu ugomba guhinduza izina ryawe Menye ikintu ukwiriye gukora kugira ngo winjire mu mugisha wawe nuko wisobanukirwa ukamenya uburyo wavutse ukamenya Imana igutekerezaho ukamenya umugambi Imana igufiteho kuko Imana irinda ijambo yavuze kumu ariko ni byiza ko wisobanukirwa ukamenya uko wavutse ukamenya uko wakuze ndagira ngo utangarize ko Imana igikuraho karandeza abantu karandeza ijya zivaho zikibagirana ukinjira mu bundi buzima kuko uba wabyawe n'Imana uri icyaremwe gishya ukabaho mu buzima bw'ubaha Imana Imana nihimbazwe cyane bene data mu nteza amatwi ndagira ngo mbibutse iki kintu satani ni umurwanyi ariko ntabwo ari umuneshi satani ni umugome ajya arwanya abera b'Imana agashaka kubacakaza ariko iyo twamaze kwisobanukirwa twinjira mu mugisha w'Imana ndashaka kugira ngo muri uyu mwanya umuntu neza amatwi yisobanukirwe amenye izina yitwa n'impamvu yaryiswe niturangiza tugira ibintu dusenya Dugomba gutakambira Uwiteka katukagira ibintu bine tumusaba icyambere tumusaba umugisha ube ku buzima bwacu icyakabiri yatwagurirwa imbago icyagatatu kuko kwiza kw'Imana kubane natwe icyakane ibyago ibiturinde byere gukomeza kutubabaza igihe wababariye urakirahagije igihe wasuzuguriwe mu kazi kirahagije igihe maze mu kazi ukomeye ariko ufite agahinda kirahagije Igihe umaze ukomeye ari kubaye mu mubabaro birahagije ariko uzi kugira ngo abantu bajye bagukurira ingofero babone ukomeye ari ku mutima we waramunzwe ibyo birahagije nta kindi kijya kibasha kumara ku gahinda n'Imana iyo twatakambiye Imana ibintu birahinduka utakambira abakomeye ntibabigukiza utakambira amafaranga ntiyabigukiza utakambira icyubahiro kuko ugira umubabaro n'agahinda kandi ufite icyubahiro reka nababwire agahinda ntigatinye umuntu ukomeye agati agahinda utegera tagise agahinda utegera indege ugira ngo ubonye promotion ukagibura yagahinda mukagendana gakakubwira ngo urakitwa barimo mbazi wagire burayo ugasanga utuye hagati yabo wakwike bugasanga bakuvuga nabi wagana bakakugirira nabi wakora bakakurwanya wakora icyo ukagira inyawe ati naha barahari Icyami Imana ikaguha umugisha ikagukuraho iryo zina Imana ishimwe cyane Icyami Imana ikagukuraho iryo zina ukambara izina ry'umugisha ikaguha umugisha ugahindurirwa izina byatuma ugera ku by'Imana yavuze Imana nihimbazwe cyane mu ijambo twasomye Bibiliya yatubwiye ngo nuko Imana imuha ibyo yasabye Hallelujah ndashimira Imana ko tuyisaba ikaduha ndashimira Imana ko iyo dusaba yumva ndashimira Imana ko ari umubyeyi utwitaho ko ukeye nuko bwije hari ubuzima maranye igihe kinini hari ubuzima ubayemo bw'agahinda kandi ukomeye uwakubonera mu cyubahiro yagira ngo nta gahinda ufite hari umubabaro utewe n'izina witwa hari umubabaro utewe na karande ugendize gukurikirana hari ibyaha ukora bitewe na karande niba waravutse umuryango w'abasambanyi biragoye kugira ngo uroko ku busambanyi niba waravutse umuryango w'abajura biragoye kugira ngo ubujura urasengwe uranakizwe ukajya mu gakizi ukabamo ariko uwo mwaka ukanga kukuvaho igasanga iyo karande irakomeje kuko iziringitiraho ndagira ngo dufatanye gusenga Imana ndagira ngo dusenga n'Imana nshuti yanjye birashoboka ko byaba byaragucanze izina ryawe ryarakubereye izina ndagira ngo mubwire ko hari uburyo twatakambira Imana igahindura izina ryawe ikagukuraho iyo karande ikaguha izina rishya
Hallelujah. Iyahaya Aburahamu izina rishya kitwa Aburahamu. Igaha Sara izina rishya kitwa Sarai, akitwa Sara akava kuri Sarai. Iyafashe Yakobo ikamwita Isirayeli, nawe yaguhindurira izina. Hallelujah, hallelujah. Nawe yaguhindurira izina ukagira umugisha, kandi umugisha w'Uwiteka ukabana nawe, ukakwagurira imbago, ukuboko kwiza kw'Imana kukabana nawe. Imana ni guha umugisha. Ndagira ngo dusenge Imana. Ntabwo nibuvuge byinshi. Tekereza ubuzima ubayemo. Tekereza imyaka umaze urwana n'ikintu utazi cyari cyo. Tekereza imyaka umaze urwana n'izina utazi ko ari ryo zina ryawe. Uzi ko abantu barwana n'amazina bafite batazi ko ari icyo bari kurwana nacyo. Nta kindi ya besi yaziraga. Nusoma biri yavuga ngo yarushaga bene se cyubahiro. Ariko nyina yari yaramubyaranye agahinda. Amwita ya besi. Ya besi risobanura ngo wavukanye agahinda. Ya besi ntiyashoboraga kugira umugisha atari kuza agahinda kare mu izina rye. Ugasanga witwa Vumiria nyine ugomba guhangana n'uburibwe. Ni Vumiria nyine uba mu buzima bwo kwihangana gusa. Aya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 y